Ni mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kigali mu kagari ka Kigali mu mudugudu wa Muganza nibwo bamwe mu baturage batuye muri aka gace kuri uyu wa gatanu baje gutungurwa no gusanga umwana uri mu kigero cy'imyaka 12 y'amavuko yakubiswe na nyina umubyara akamushyira mu mufuka nk'uko babisobanura. Uyu mwana hari umuturanye amutuzaniye mu gitondo atumenyesha yuko ngo amusanze mu rugo iwe ari mu mufuka. Ubwo rero tumubajije tunamurebye uko ameze. Noneho umwana turamubaza aratubwira ngo ni nyina waraye amukubise. Noneho uwo wari umuzanye arangije aravuga ati ngenda byutse ngiye gufata umufuka ngo nahiri njye kwahirira inka ati nsanga uno mwana awurimo. Ati ndangije mbonye uko bimeze ati ubwo nibwo mpise muzana namwe mungire inama. Bakomeza bagaragaza yuko ikijyanye no guhana abana by'indengakamere muri aka gace kimaze kurushaho gufata indi ntera uko bwije n'uko bukeye nk'uko twaje no kubihamirizwa n'umwe mu bana wahondaguwe na nyina umubyara akamumena ijisho. Riri nko kuri 85% kubera ko ababyeyi inshingano zabo barazitaye. Inshingano z'ababyeyi bazihaye abana babo. Nk'uyu mubyeyi agenda saa 11 za mu gitondo bakagaruka saa 5 z'ijoro. Uyu mwana yabatorotse kenshi. Harije bamugaruriye mu murenge wa mu karere ka Rulindo barashakishije harije no murenge wa Kimisagara wamufashe nabwo baramurangisha na bene nyina yabahetse yabatwaye bavuga ngo bagiye kwa nyirakuru za Rulindo baragiye babayo barongera barabagarura ikigaragara ababyeyi inshingano barazitaye abana nibo basigara ku ngo nabana nibo bavoma amazi nibo ubwo no gukubitwa bigaragara ko hari ibyo yasanze bidatunganye mu rugo cyangwa umwana atarari mu rugo yahagera akamugira kuri iyi ntago biga uyu yarigaga ishuri yarariretse hambere hari nababiri bari mu irereri wanjye abo bana ntago bongeye kugaruka najya kubareba nkasanga ntaba hari n'ababyeyi ntabari Nindo kutagumu yini? Mama. Uro kuzichi? Uro kuzichi? Lakini nai kuchina na wante ba. Ufitimi ya kingahe? Ya kumonani. Na papa njira. Amatura nina gubiki ziwa tawarasi icho jera riku hukubita. Oya wai bajika. No nese uhere kuri uyu nguyu kwihere amakuru uri amakuru ye ntitwari tuyazi abandi bana barayatanze none se ubwo uri kumva nyine abo bakubitira mu nzu ni benshi kubera ko n'uyu nguyu abaturanye ntibigeze bumva rira bumvishije ngo ikintu kihonda ku nzu gusa abo ngaba rero barimo guhohotera abana bakabagira gutya nta kundi ni ukubegereza inzego za polisi ubu bare baba bateye umwana nabo bakagira aho bajya kububabarizwa ubuyobozi bwo bwakagombye kubimenya ni mugiye kandi byo kugukubitwa by'indengakamere n'aba bana bikomeza bishimangirwa n'umuyobozi uyu mudugudu akavuga ko ubuyobozi buri hejuru bwakagombye ko bwagira icyo bukora kugiraga ngo bababyeyi bashobore kuba bajya bahanwa amazina nitwumaza kabiri Vernoste nk'abanyoboye mudugudu wa Muganza ubwo nahise mpagariraho ngeze mubaza icyo umwana abaye arambwira ati uyu mwana yagizwe gutya n'ababyeyi be bazindutse bagenda ati nta makuru twamenye ati gusa tumubonye aryamye ahantu mu mufuka ati bituma rero noneho muzana ku muyobozi kugira ngo menye uko amakuru ahagaze hanyuma umuyobozi abikurikirane umubyeyi we bamwita ngo ni mama mahoro iryo ni ryo zwi na azwiho ariko ubusanzwe kubera ko akunda kuva muri Muganza akajya mu Rwanda ni ukuvuga ngo tumufata nk'umuntu w'umuturage ariko kandi ahora yimuka buri kanya nawe mu mibereho ye ubona atari seriye ubusanzwe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru uyu mwana akaba aragikomeje gukorerwa ubuvugizi n'inzego z'ibanze kugira gashobore kuba yajyanwa kwa muganga ndetse na nyina umubyara akaba aragikomeje gushakishwa n'inzego z'ibanze kugira gashobore kuba yakurikiranwa ibyo yakoreye uyu mwana yibyariye Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kigali ni muri metero 50 uvuye ku murenge wa Kimisagara ho mu karere ka Nyarugenge mu kagari ka Katabaro mu mudugudu w'ubumwe ukigera muri aka gace ukaba wakirwa n'umuntu ukabije bamwe mu bahatuye bakavuga yuko nabo uyu muntu ko bamaze kuba bawurambirwa ndetse bagasaba ko akagombye kubagira igikorwa nk'uko bagiye badusobanurira ibyo uyu muntu uko bitubangamiye kubera nyine amazi aba urumva umwuka afite ni mubi aranuka aranuka kandi urabona ukuntu asasa n'umukara ntiwagira ngo sinzi ibintu baba bacanze mu byiranye aya mazi akunda kuza ngira ngo nimugoroba nibwo araza menshi nimugoroba nibwo arabuze menshi ubu baracyakora gakiye kuko ntibayamina ari kumanwa ariko nimugoroba tujyama ntarimo bwajya gucyo ugasanga amazi yabaye menshi amazi ava
ava mu ngo za ruguri kuko ngira ngo urabona ko hano nta mazi ahaturuka amazi uri kubona uri kubyibona ko amazi ari kuza amanuka azava mu ruhurura aturuka mu ngo ziri ruguru yacu ikibazo cy'amazi y'umwanda asa nabi wajya ngava mu toilette nagenda ava muri buri rugo iyi mvura itagwa ntabwo bimyanda igenda irareka bigatera rero imibu n'umwanda abenshi mafite ibinogo hari hamwe amazi y'ibiryo nayo bameshe cyane cyane ibintu by'ibiryo n'ibintu by'ibikoresho by'isuku abantu babanje gukoresha ni imvura iguye nahangaha umuntu wese afata imifuka bakanagamo kugira ngo amazi abijyane iyi mvura rero itagwa by'amazi y'ibiryo n'imiceri n'iki nobogesheje no tumesheshe naha ahukira muri rigori nyine kwa kundi bajya ngo tuteze abahinde ngo zasoya amazi mu mujyi hakanuka natwe usanga ari ibintu by'imikara bitari bishyashya nibura bisa nabi bikaba biduteye ikibazo rero kandi biragahitse urebye bakomeza bagaragaza ko inzego zigiye zitandukanye zirimo n'iz'uyu murenge zizi by'iki kibazo gusa nazo ntacyo zigikoraho impungenge zo turazifite bitewe n'uko urabona ni mu gihe cy'izuba n'imibu ishobora kurega ishobora guterera muri aya mazi aba ari kumanuka ari kurega hano ugasanga umuntu wagize ikibazo cy'uburwayi butewe n'uko hari isuku nke iterwa n'amazi umuyobozi ushinzwe isuku umurenge yarahageze naravuga ati amazi ni mabi biba ngombwa ko bahakora n'umuganda ariko amazi ntabwo ashobora gucika kereka agiye mu ngo ziri ruguru usa nk'iziri ruguru ziturukamo ayo mazi akareba aho ayo mazi aturuka niho bafata icyemezo na twebwe buri muntu yireba akavuga ngo sinajya mu buzima bw'undi muntu uvuga ngo aya mazi niyo yamena banze kwitanya kuko ntiwavuga ngo amazi aturuka kwa kanaka kuko nawe aravuga ngo nanjye mbona aturuka gutya kandi kuko ukabona aho ruhuru iri hose amazi aba ari kuza make make noneho akagera hakabana menshi bitewe n'uko urugo rumwe ruramenerwa kabiri rukamenerwa gatatu rukamenerwa akagera hakaba menshi ingaruka n'izo ndwara wenda malariya n'izindi ndwara ziturutse ku mwanda hashobora kuzamo nk'abana hashobora kugwamo nk'ikintu akayitoragura akaba yajyamo akaba yakijyamo mbona n'abana bigwa batoraguramo ibintu abana ba rubanda rugufiya ubwo nabwo bashobora kukirya ugasanga yagize uburwayi akaba yarwara akaremba bitewe n'uko icyo yatoragura gitoragura ahantu hari umwanda ubuyobozi se burakizi iki kibazo nese abayobozi bacu b'imidugudu n'abayobozi ntibahaca buri munsi barabibona ariko nabo bajya badukangurira kugira ngo tubikore ariko biheranira ariko bagombye gucengera bakareba ruguru aho bituruka kuko bica hano ku marembo iwacu kandi natwe iyo tumenye amazi mu by'ukuri usubiye kubeshya amazi atarimo ibiryo tuyaminamo natwe asohokeramo ngo bibe byagabanuka ni uguhera muri buri rugo rwose noneho umuntu wese akagira ikinogo amenamo amazi mabi arimo ibiryo arimo ibiki byose ntasohoke iyo amazi arimo ibiryo asohotse nibyo bitera umwanda uburwayi ni uburwayi ntabwo ari byiza hari imibu hari impumuro mbi ni uburwayi nta kindi ni mu gihe twahise tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kimisagara ariwe Kalisa Jean Sauveur maze nawe adutangariza ko ngo iki kibazo bagiye kuba bagikurikirana ngo uyu muntu kukaba wacika reka dukore inspiration yawe turebe ubundi bizwi ko umuturage wese agomba gufata amazi atagomba kurenga igipangu cye ubwo rero uyasohora abakora amakosa ariko turaje dukore n'ubugenzuzi turebe ni ikihe kibazo gihari biraterwa n'iki binjiramo turebe ikibazo gihari ibi bibaye n'ubundi mu gihe polisi y'u Rwanda ndetse n'umujyi wa Kigali badahema gukora ubukangurambaga bwo kwimakaza isuku ndetse n'umutekano gusa ibi bikaba bivugwa ariko bikarangirira aho ngaho Remi Ngabo Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara ndi mu karere ka Gasabo ho mu murenge wa Remera mu kigo cy'ishuri cya Paperi nibwo kuri wa gatandatu ubuyobozi bw'ishuri ndetse n'ababyeyi barerera muri iki kigo bafatanyije guhemba abana bagiye bahiga abandi akanyamuneza kakaba kari kose kuri aba banyeshuri bagiye bahiga abandi nk'uko abatwaganiriye babidutangarije amazina yanjye nitwa Isarona Gisraila nkaba mfite imyaka 13 imyigire imeze neza rwose niyo mpamvu twatsinze twese kandi dutegereje no gutsinda icya leta indimi ni itegeko kuvuga igifaransa n'icyongereza ku ishuri bakubonye uvuga ikinyarwanda banakugira bagupinisa yewe indimi zose ndi francophone anglophone ikinyarwanda ndakizi uyu mwaka twabonye ibintu byinshi ku ruhande rw'ababyeyi nabo bakaba bagize icyo batangaza bakavuga ko gusa kuri ubu ngubu imyigire y'abana babo imaze kugenda itera imbere nitwa Budengeri Boniface nkaba ndi umubyeyi ufite abana babiri hano ku ishuri hano ni ishuri ryiza kubera ko dukurikirana imyigire y'abana bacu
ukumva icya mbere kizanye shima umva ko abana mu ndimi z'amahanga zisa neza ari zitangiye kugira ikibazo mu rubyiruko umvise uko bavuga igifaransa umvise uko bavuga icyongereza ndetse umvise nibyo bavuga mu kinyarwanda kumva ari ibintu byo kwishimira bisaba kubaba hafi kubera ko nkuko nakubwiye siyanse ntigomba kuba yonyine ahubwo igomba kugendana n'uburere n'umuco nitwa Mukayiranga Penina nkaba ndi umubyeyi urerera hano kuri Papere Primaire icyatumye numva naza aha ngaha ni uko nanjye akarusho narahize muri primaire ndarangiza ndangije narashatse ndi umumama n'imfura yanjye yarahize ubu yaranatsinze neza bigisha neza biri muri secondaire mu mbegiye mu wa kabiri n'umukurikira agiye mu wa gatandatu urumva Papere ni ikigo n'ababyeyi kuri jyewe cyane cyane ko bandeze bakananderera n'abana ibintu bishimishije bafite uburere bwiza abana bafite umuco discipline ni nziza nta kibazo kabisa biranshimisha cyane kubera ko nanjye abanjye bavuga icyongereza n'igifaransa natwe twaraharangije twarakivugaga ariko ubu ngubu bisigaye ari akarusho cyane icyongereza ku mwana kuba azi indimi ebyiri ni ikintu gishimishije ashobora ahantu ariho hose akidebriya akamenya uburyo yakwitwaramo uburyo yaganira n'abandi bana bagiye mu mavakansi aho umwana wese ahura nawe cyangwa nk'umuntu mukuru bahura yamenya uburyo yaganira nawe bitewe n'uburyo akoresheje umuyobozi w'iki kigo cya Papere akaba yaboneyeho kugaragaza ko umwaka ushize wabagendekeye neza nitwa Mbonabucya Gerard nkaba ndi umuyobozi w'amashuri ya Papere aho dufite amashuri y'incuke tukagira ndetse n'amashuri abanza turishimira byinshi kuri uno munsi mudusanze turimo dusoza umwaka turimo bisoza umwaka turishimira byinshi twagezeho twatangiye umwaka dufite intego nyinshi hari harimo kuzamura ko ikomeza kuzamura ireme ry'uburezi twabigezeho kuko abana bacu bazamuye urwego cyane aho ubu ngo abana bacu bavuga neza igifaransa n'icyongereza kandi ibyo n'ubundi bikagenda n'umuco wacu dusanganywe uko abana bacu barabahanga cyane muri siyansi ibyo rero twabigezeho tubifatishijwemo n'ubuyobozi bwite bwa banyeshuri ndetse n'ababyeyi bareba muri Papere n'ababyeyi bakunda ishuri n'ababyeyi bazi ishuri n'ababyeyi rero bazi icyo kureba muri Papere bisobanuye babaye hafi yacu rero ku buryo hari byinshi tugezeho si ibyo byonyine rero tugeze ababyeyi bari badusabye ko tuzatembereza abana kandi natwe ibyari mu ntego yacu kuko iyo wigisha umwana biba byiza umwana agize ubumenyi bwo mu ishuri ariko akagira n'ubumenyi bwagutse muri ibyo rero dukora byinshi bituma umwana yaguka ariko habayeho no gutembera u Rwanda aho kuva ku bana bato cyane b'incuke muri materineri ya mbere kugeza mu mwaka wa gatandatu twasuye ahantu hatandukanye ngira ngo muri buze kubibona aho twasuye aho abana bidagadurira hatandukanye twajyanye abana bato cyane ariko ku bakuru ho twanabasurishije ahantu hafite amateka y'u Rwanda aho nk'abana mu mwaka wa kane basuye umurindi w'intwari kandi muri iyo nzira ubona ibintu byinshi bitandukanye basuye umupaka uhuza u Rwanda n'igihugu cya Buganda umupaka wa Gatuna ibyo rero bifasha umwana kumenya igihugu cye no kwaguka mu mitekerereze abo mu wa gatanu nabo basuye ibirunga basura karere ka Musanze basura karere ka Rubavu aho n'ubundi barebye basuye Kivu banasura kandi n'umupaka uhuza u Rwanda n'igihugu cya Congo basobanurirwa byinshi cyane mu mibanire y'ibihugu ndetse no mu miterere y'imipaka y'ibihugu akomeza agaragaza ko kuri ubu ngubu muri iki gihe cy'ibiruhuko iri shuri rigiye gutangira kwakira abana bagiye batandukanye ndetse akararika ababyeyi kubohereza ubutumwa twaha ababyeyi ni ugufasha u Rwanda ni ukurerera u Rwanda bakareba neza abana Imana yabahaye bakarerera neza igihugu cy'u Rwanda ubutumwa twabaha nanone kandi ni ubwo kutugana tukabafasha kurera tukarera abana babo neza abana babereye u Rwanda abana babereye imiryango tukabafasha kandi muri bino biruhuko twashyizeho uburyo bwihariye aho kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu tuzajya tuba turi hano kugira ngo twigishe abana ibintu bitandukanye gucuranga umuziki kubyina indirimbo z'umuco nyarwanda gushushanya kwiga imibare mu bundi buryo bufasha umwana ayifata vuba
gukora imikino itandukanye, gukina volleyball, football. Dufite colonie de vacances izaba imeze neza cyane, kandi dufite aba expert ababihuguriwe bo muri source de savoir. Ni organisation twazanye kugira ngo izadufashe gufasha abana. Ntabwo ari byiza ko umwana muri ino biruhuko azajya yirirwa imbere ya televiziyo, kuko burya si nziza ku bana, kandi yiga yakira cyangwa afata ibitamufitiye umumaro. Ahubwo ababyeyi nimutuzanira abana kugira ngo abana bacu muri bino biruhuko baruhuke, nyamara baniga kandi banishimisha. Ni mu gihe kuri ubu iki kigo cya paperi kimaze imyaka isaga 30 cyarabaye ubukombe mu gutsindisha abana ibizamini kigenda gitegura ndetse n'ibitegurwa na Leta. Remi Ngabo Nziza, BTN TV, mu karere ka Gasabo, mu murenge wa Remera.